Ikiganiro gikurikira kuri televiziyo Rwanda ndetse no kuri Magic Sport TV aho tugiye kuganira ku makuru atandukanye y'imikino. Turaza kwita cyane ku mutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi Spitira utazakomezanya n'Amavubi. Ese nure rwibutso asize, ese ko Amavubi afite gahunda zava mu kwezi kwa gatatu, hakorwa iki bya hafi? Tuze kureba muri Rayon Sport na APR bakomeje imyiteguro ya shampiyona, uko faze turiyaza kuba umuriro hagati y'amakipe afitanye ikinyonyo cy'amanota 5. UEFA Champions League bakinaga, ariko wavuga ko ijoro ryo muri Portugal ya ijoro rirerire, ibitego 9 ku munsi w'ejo. Ese uyu munsi araza kuhaboneka ibihe, cyane ko ari umukino uhanzwe amaso, aho ikipe ya Paris Saint-Germain iza kwakira Manchester City. Paris Saint-Germain irasabwa gutsinda kugira ngo nibura ikomeze kuba iri muri irushanwa mu gikina Manchester City, kandi nayo imeze nka gutyo. Nuko kuri kino kiganiro kibuze kurangira ku isaha 1:15 uraza kumva Carlo Ancelotti atangaza igihe azasohokera muri Real Madrid. Beri ni bishya ariko no kubimenyera. Ni bishya, ukwezi kwa mbere gutangiranye impinduka, ntabwo ari ahantu hamwe gusa guherera Remera kugera za Kacyiru. Ni impinduka gusa. Ariko nyamugishwe isinda byakira kandi nta nubwo nzabyakira. Umuntu akurebye kubona ko utarabyakira. Ariko se ibyo undebye ubona nabyakiriye. Uyenge ariko nabyakiriye. Ura ni mu bantu bazi kwakira impinduka cyane. Ko urye kinini ugera ukumva kinini kimeze nka bombo. Cyane ubu umeze nka ferwa fuko yakire ko nta mutoza afite. Turi kimwe rwose. Okay, reka tuwe no tugeho. Umutoza w'Amavubi ntakiri mu nshingano ze, yewe navuga ko ari umwanya w'abantu. Ari umwanya w'abantu. Kuko kuva mu kwezi kwa 12 dusoza umwaka, President avuga ko ibiganiro bigeze kure ndetse hari n'ikize cyo ko biza gukunda, ariko kugeza ubu ngubu ku mugoroba nibwo batangaje ko bitagishobotse ko Frank Spitira akomezanya n'Amavubi. Ibe mu by'ukuri n'umutoza umuntu yamusobanura ate nko ku muntu waba utarigeze amenya ingoma ye? Kumusobanura ntabwo bikomeye cyane, kuko uburyo yari yajemo, ndibuka ko yaje mu kwezi kwa 11 muri 2023. Ntabwo yaramaze igihe kinini, ariko ukurikije igihe yaramaze mu Rwanda wenda n'imikino yagiye akina, abantu bagize umwanya wo kumenya. Yaraje from nowhere, kuko ibihugu yaravuyemo yatoje ntabwo byari ibihugu bifite amazina, zari za Myanmar, ubwo aho usanga yari directeur technique. Tubyuka tumwakira ko rwose wajyaga kureba CV ugasanga ni umutoza udafite ibigwi, ntaho yatoje hazwi cyane. Ariko mu magambo make bavuga ngo nyuma yuko yaje adafite ibigwi, ariko yabasha kwintegra neza mu kipe y'igihugu, navuga ngo ntabwo byatinze ko akonvenka, kuko ndibuka ko yaraje asanga ikipe y'igihugu yari ifitwe na Carlos Salos. Tuvuga ngo nubwo Carlos Salos agiye, ariko byibura yagerageje kubaka ikipe y'igihugu Amavubi ikinagerageza gukina gahererekanya. Reka tureko nawe aza gukomerezaho. Ntekereza ko anakiza mu Rwanda abonye ko yigishije n'abakinnyi byo gukora amadribble, uburyo bwo gucenga, ndabyibuka rwose. Turamuseka cyane, turavuga tuyi mutoza noneho atangiye iki mu ikipe y'igihugu. Ariko icyo yaragamije avuga ngo nsanze n'ubundi mu Rwanda umupira w'amaguru wabo ntabwo uratera imbere cyane, amaklub yaho urwego ariho, abatoza mu cyiciro cya mbere baho ntabwo bari ku rwego rwiza. Reka ngerageze noneho nse nuzamura umupira mu gihugu nyinjemo. Kumusobanura rero navuga ngo icyo yatweretse nuko yatweretse ko yaremye ikizere abakinnyi. Hari abakinnyi azamura ikizere, ubona ko bagenda bakina, ko dumenyera Amavubi ashobora kuvana umupira kuri kabiri agahita aransimbera ako kanya akagera ku mwataka. Ariko baravuga ngo muhere inyuma mwubaka, hagati mwubake muze gutsinda igitego, kandi byagiye bishoboka. Naho twabonye agiye atsinda za Nigeria, uratekereza umutoza watsinda Nigeria, agatsinda Benin, agatsinda na South Africa, ibihugu bitatu ubundi Amavubi adasanzwe atsinda, ariko yagerageje kubitsinda. Icyatumaga bitsinda soko yabonye abakinnyi badasanzwe, ahubwo nuko yabari inyuma ikizere abo yasanze bahari, arababwira ngo namwe murashoboye, arabazamura babasha gutsinda. Ntegereza ko kumusobanura navuga ngo ibyo yakoze nka 60% byari byiza, mu gihe 40% byari negative, cyane cyane hanze y'ikibuga ndetse n'imibanire y'abakinnyi. Mukayaga Gustave nshakire graphique y'imikino yose umutoza yatojemo Amavubi, kuko mu by'ukuri navuga ngo tugiye kumusesengura mu minota myinshi cyane, ibyiza n'ibibi bye, uko nkwevugaga mu by'ukuri hari ibyiza. Navuga ko twabonye umutoza hari intsinzi ze navuga ngo z'umuntu yahita yibuka za hafi, kuko twagiye tuboneka mu by'ukuri mu mikino. Iyi ni imikino afite mu minsi iri imbere, ni imikino dufite muri 2025 tuza kwitsaho, ahubwo bandebere graphique none igaragaza imikino agiye ko twagiye. Navuga ngo twakiniye ibice nka 4 by'ingenzi, harimo gushaka iki gikombe cy'isi, gushaka iki gikombe cya Afrika, ndetse hariho CHAN, ndetse n'imikino 2 ya gishuti yakiniwe muri Madagascar, ndabibuka neza mu mukino wa Botswana. So ni ibyiciro 4, ariko buriya muri ibyo byiciro cy'umuntu areba cyane, navuga ngo kugiye twareba ni ibice 3: gushaka iki gikombe cy'isi, igikombe cya Afrika, ndetse na CHAN. So reka rero baduye imikino ya graphique igaragaza imikino umutoza yatoje, kuko twabishyize muri ibyo bice kugira ngo umuntu abashe kubyumva neza uburyo byari bimeze. Nko mu gushaka igikombe cya Afrika, Iber biravanze.
byiza bibi ariko byose bigasoreza kuri bibi. Biravanze cyane kuko turavuga ngo hari imikino igenda agatsindo ukabona ko itanze icyizere ku Rwanda, ariko ntekereza ko muri iyi mikino muri kubona uwo yasorejeho ni Nigeria yatsindaga ibitego 2-1 bitagize icyo bitanga kuko ntabwo byatanze itike, ariko yari yatangiye navuga ngo yatangiye nabi campaign kuri bika ko yatangiye watsindwa n'ikipe y'igihugu ya Benin, hanyuma kandi aza no kwitsindira Kigali wenda byari byiza, atangira inganyije na Libya muri Libya, ndabyibuka ko bangije igitego 1-1. Navuga ngo aho yivangiye muri urugendo gushaka iki gikombe cya Afrika na ahantu yatsinzwe na Libya i Kigali akanatsindwa na Benin mu gihugu cya Benin ibitego 3-0. Iyo mikino ibiri niyo yatumye tutavuga ngo u Rwanda ruri mu gikombe cya Afrika kugeza ubu cyangwa se tutavuga ngo Torsten agiye gutandukana n'abandi batoza. Kuko nubwo tuvuga ngo Torsten ngo yatoje neza cyangwa se ikipe y'igihugu yakinaga yaje gutsinda amakipe, ariko byaranye n'ubu n'abaye Carlos Salos, byaranye abaye nkaba Mashami Vincent ntabwo itike yabonetse. Nuvuga ngo we na Monoteri hiyongereye ariko ntabwo yabonetse. Navuga ngo rari imikino muvangiye yaba umukino wa Libya yatsinzwe i Kigali ndetse no muri Benin yatsinzweyo ibitego 3-0 bigatuma ubu ngubu tuvuga imikino yatsinze ntabwo turi kwibuka cyane. Mu kwanzura mu Kinyarwanda avuga neza ngo haseka neza useka bwa nyuma, mu gushaka igikombe cya Afrika ni bibi kuko ntabwo twagiye twagomba kujya. Reka tujye mu gushaka igikombe cy'isi, cyo cyanakomeje. Igikombe cy'isi kizabera muri Canada, Mexique na Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 2026 uko nayo imikino yarabayeho. Navuga ngo ho ni byiza, reka mvuge ngo ni byiza kuko kugeza ubu ngubu u Rwanda nirwo ruyoboye itsinda. Turebye imikino Carlos yatojemo harimo umukino wo kutibagirwa gutsinda Afurika y'Epfo i Huye. No wari umukino w'amateka cyane kuko wari n'umukino wa kabiri agiye gutoza nyuma y'uwari yanganyije n'ikipe y'igihugu ya Zimbabwe. Ihwera umukino wa kabiri ndabyibuka rwose mu mvura nyinshi, tuvuga ngo South Africa ni igihugu gikomeye cyane, ni igihugu kiremereye cyane, gishakuza kunyagira Amavubi twabonye atitwara neza kuri Zimbabwe, ariko abahungu ba Torsten aza kubashyiramo icyizere batsinda ibitego 2, baza gutsinda ibitego 2 Afurika y'Epfo. Iyo nta gitego kubonyemo niho abantu batanye kuvuga ngo nyamara uyu mutoza ashaka ko umutoza wagira icyo afasha Amavubi, baravuga bati niba ari gutsinda igihugu nk'iki ngiki birakomeye cyane, ariko kugira ngo akwereke ko bitaraba neza ahita atsindirwa muri Benin kuko yari round ikurikiyeho watsindwa muri Benin igitego 1-0, kugira ngo none akwereke ko akomeza kugucanga ahita atsinda Lesotho ayitsinda muri Afurika y'Epfo. Aho ngaho nuko babivugaga byari ibintu bivangavanze, insinzwi ku buryo kumusobanura kugeza icyo gihe byasaga naho bitugora. Nubwo byaga bivanze ariko nibura mu gushaka igikombe cy'isi umuntu yamuha amanota kuko kugeza ubu ngubu u Rwanda yoboye itsinda, ndetse navuga ngo nibura asigiye u Rwanda fondation yo kuza gukomerezaho. Reka tujye mu gushaka itike y'igikombe cy'Afurika cyakinira mu gihugu CHAN cyabereye kigomba kubera hano mu karere. Ho navuga ngo ntabwo yatangije urugendo ko ntiyarusoza, naho twari umuntu ayimunengera burya uwariye ni urya, kandi ubundi bavuga ngo bakunda bavuga bati ubundi nukoza akaboko mu mutwe ujye ukamarirayo mu mutwe mu musatsi. So ahangaha naho yatangiye nabi kuko gutsindwa na Djibouti yemeza ko kuvuga ko gutsindwa n'ibirwa bya Mauritius ni ukuvuga ngo nerere ikomeye cyane. Gutsindwa Djibouti yadutsinze umukino ubanza nibyo twabayeho nk'abisubiraho mu mukino ukurikiraho, ngiye nyavuga ko byanatanze ritimi itari nziza. Reka umuntu avuge ko uzajya usoma CV ye agiye kureba umutoza imikino agiye atoza iyo yatsinze n'iyo yatsinzwe, akajya abonamo ko igihugu yatoje cyatsinzwe na Djibouti kigatsindwa n'ikipe y'igihugu ya Djibouti mu rugo, noneho bazajya batekereza uyu mutoza ko twigeze kubona ko hari ibihugu yatsinze binini ku cyanga yatsinzwe. Navuga ngo niyo defeat ikomeye cyane uyu mutoza yagize gutsindwa na Djibouti mu rugo, kuko twaravuga ngo ikipe ni igihugu gito reka tuye ko yagitsinda. Ariko nge ntekereza ko umutoza Torsten asa naho gutoza imikino ya CHAN atabyumvaga neza cyane, ko ubonye ko n'umukino kuri cyatawutoje wa South Sudan atekereza ko we yagatoje ikipe nkuru. Turaza no kureba wenda mu byatumye amasezerano atongerwa ibyajemo imbogamizi, kuvuga ngo CHAN wabonaga atabishyigikiye cyane, avuga ngo nasabye ko abakinnyi mwakinisha abanyarwanda benshi muri shampiyona mwarabyanze, ubona nyine atabyishimiye, ari nayo mpamvu yaje gutsindwa n'ikipe y'igihugu ya Djibouti. Ariko nyuma aza kwikosora, aza kuyitsinda nyuma ibitego 3-0 aranayisezerera, ariko byari biri gutsindwa na Djibouti mu rugo. Mu mikino ya gishuti yake ntabwo ari myinshi kuko iyo Sekafa wenda za kubamo byari imikino itazwi na FIFA, gusa bagiye muri Madagascar mu gukina imikino 2 ya gishuti. Umukino bakiniyeho umwe banganye n'ikipe y'igihugu ya Botswana, undi batsinda Madagascar 2-0. Kuri gishuti ho biri no mu bintu bitumye bimwe mu byatumye ava i Kigali atumikana Ferwafa niya gishuti irimo, kuko nkanga navuga ko twabonye abakinnyi bashya uko bashya yerekanye muri kipe. Reka tugende no ku mikino twihuta Iber, wenda tugenda tuvangamo imikino cyane Spite yatsinze umukino u Rwanda rwatsinzemo Benin, umukino rwatsinzemo Afurika y'Epfo. Mu by'ukuri nko kuri Afurika y'Epfo ni umukino waremye imikizera abantu ngo bya bintu birashoboka, uyu mutoza birakunda.
abantu barabyibuka neza ko ihuye Afrika y'Epfo yari yazanye abakinnyi bayo bose bakomeye cyane barimo n'abataho Persi tuvuga ngo birakomeye cyane ariko icyo twamukundiye kuva icyo gihe nuvuga ngo yari Amavubi atsinze ariko anakonvenka ashaka guhererekanya umupira cyari kibuga kibi kirimo amazi menshi ariko igihe amaze gukamuka avuga ngo muhere nyuma mukina za back pass muzigabanye mutange amapasi ajye imbere cyane tubona nyine ikipe y'igihugu iri gukina iza gusoza umukino ibonye amanota 3 itanga ubutumwa ko u Rwanda rushobora kuba nyuma yo gutakaza Carlos Salos wari ugiye anasezerewe haje undi mutoza noneho wagira ibyo akora bigaragara ko ikipe y'igihugu yamaze kuzamuka hejuru atangira kurema abana icyizere ariko ngiye cyo nabonye kuri mutoza wenda turaza no kubera mu yindi mikino nakibutsa abantu ntabwo nzi imikino yagize atsinda ibiri ikurikiranyije gutsinda umukino umwe n'uwa kabiri ikurikiranyije byaragoranye habe mukino ya Afcon qualifiers cyangwa se World Cup qualifiers imikino ya gishuti ndetse na CHAN nta mikino ibiri igize akora ikurikiranyije sinzi niba wenda atari ukumarana igihe n'abakinnyi cyangwa se imitekerereze ye ariko biri mu bintu byagiye bimuvangira cyane gukomereza aho ngagire intsinzi zikurikiranya gusanga ahihuye yaragaragaje umukino mwiza abasore bona bafite icyizere bagatsinda ibitego bisoko nk'igitego cya Mugisha Gilbert cyari igitego avanye umupira inyuma atsinda igitego byagaragaraza ko noneho bari kugenda bazamuka mu kipe y'igihugu gutsindwa na Djibouti byari icyasha gikomeye cyane kuri n'umutoza w'Amavubi nk'uko twavugaga ni igihugu urebye kuri FIFA ranking kiri kure cyane inyuma y'u Rwanda ku buryo byashobora gutuma umuntu abyibazaho gutsindwa na Djibouti ikindi noneho reka mvuge ngo ni ibibi kurushaho gutsindwa na Libya Kigali niwo mukino wundi mubi twavuga impamvu wenda Djibouti ari no kubera igihugu aho gihagaze ku mupira ariko no kuri Libya aho bibera bibi nuvuga ngo ni umukino watumye u Rwanda kugeza ubu ngubu rutazajya muri Maroc mu gikombe cya Afrika kuko turavuga ngo baza gutsinda Libya mu rugo bari kujyayo ndabyibuka neza ko itsinda twarimo ririmo Libya Benin ndetse na Nigeria twaravuga ngo byibura Libya niho kuvana amanota tuvuga ngo bakoze amakosa kunganyiriza nabo mu rugo igitego kimwe kuri kimwe ariko noneho reka bayakosorera i Kigali bajya kwakira Libya yari imaze iminsi imaze guterwa forfait n'ikipe y'igihugu ya Nigeria ubona yo yaramaze kuba disqualifié cyangwa se yaramaze gutakaza amahirwe yo kuzazamuka mu itsinda ariko tuza gutungurwa no kubona ikipe y'igihugu y'u Rwanda batsindwa igitego kimwe ku busa abantu bibuke neza umukino niwo mukino twavuga ngo u Rwanda rwabonye amahirwe menshi yo gutsinda igitego biranga kuri ba Jihad kuri ba Manzi ndibuka ko muri televiziyo mutoza yavuze ngo ntabwo kujya mu kibuga ngiye ngo nze gutsinda igitego kuko abakinnyi bahojeje uburyo bwinshi bwo gutsinda byari bibi cyane kiza ko ari no mukino wababaje abanyarwanda muri urugendo rwo gushaka igikombe cya Afrika nicyo kintu tuzibagirwa kuri Frank Spitler kudatsindira Libya mu rugo kudatsindira Libya mu rugo byatumye u Rwanda rutagira icyizere cyo gukomeza ariko u Rwanda bya bindi bya mutoza udahozaho yaje gutsinda Nigeria muri Nigeria reka mvuge ngo yari intsinzi idafite ikimaze kubera ko wasabaga ko Libya ikora ibitangaza idashobora gukora so navuga ko muri rusange Iberi urugendo rwa Spitler mu Rwanda ruravanze izuba rirava imvura ikayitigwa ruravanze harimo izuba n'imvura ariko byaje kurangira iyo mvange ibyaye ikintu kitari cyiza kuko wenda yabyaye ibiza kuko imikino yose yagiye yitabira amarushanwa yose yitabiriye niba iyo aza kuba ari champion nta gikombe ari kuba afite iyo aza ari kurwanira Big 4 nta Big 4 ari kuba arimo turavuga ngo ntari muri CHAN ntabwo yajyanye u Rwanda muri Afcon mu gikombe cy'isi n'ibirarangira ntituzi ko bizarangira ariko ntabwo duhamya ko tuzajya mu gikombe cy'isi buri munyarwanda wese ahari umubajije ngo ubona amahirwe ari kujya mu gikombe cy'isi yavuga ngo umuntu wese avuga ngo ni ikibazo cy'igihe mwanya twavuga yego rwose turaziranye abanyarwanda navuga ngo rero nubwo tutajya kumutera amabuye ngo we hari ibyo akoze biruta iby'amashami na Carlos Salos mu mikinire ndetse no mitegura equipe n'insinzi yagiye abona ho baratandukanye pe ariko nkongera nkavuga ngo iryo tandukaniro ryari kubaho igihe wavuga ngo nge ntandukanye nabo kubera ko hari cyo nesheje ikipe y'igihugu Amavubi nyijyana mu gikombe cya Afrika cyangwa se nyijyana muri CHAN wenda kuko ubushize ntabwo twitabiriye CHAN n'ubwo ntabwo tuyigiyemo bivuze ngo nta cyakosoye ibyo bamashami bakoraga byo kutajya mu mikino ya nyuma y'igikombe cya Afrika na CHAN nawe niko bigenze turavuga ngo rero ibyo yakoze byose turabyibuka neza ariko ntacyo byasize rwose ibyo byo nge niho rwo ruhande magazeho nta kidasanzwe Frank Spitler yakora ikipe y'igihugu gitandukanye n'icy'abatoza babanje bari bakoze gusa wenda wavuga ngo iyo aza gukomeza n'ikipe y'igihugu dukurikije aho yarari hari ubwo wenda yari kuzongera akavuga ngo ya manota 8 nagize mu gikombe cya Afrika caka itike reka nongere habira bicumi wenda nzageyo ariko mu gihe no agiye aho yarageze adashyize hindi ntambwe turi kuvuga ngo nubundi nta cyahinduye gitandukanye n'icyabandi yari yaje asimbura nubundi ni nk'abandi bose rwose ntihagire numva ko ari igikuba cyacitse kuba Frank agiye kuko ntacyo yakoze kidasanzwe kuki Frank yagiye kuko niba mu kwa 12 twavuga ko Perezida wa Afrika fatuga ko ibiganiro bigeze kure ndetse bitanga icyizere ndetse avuga ko pourcentage zibura atari nyinshi cyane kugira ngo uyu mutoza akomezanye n'Amavubi bigenze gute reka mwe ngo hafi kwezi kurashize ibiganiro bigikomeza kandi bitanga icyizere kiraje amasinde
kumwongera amasezerano byaragoranye kuko batangiye ibiganiro mbere cyane urabye ko muri gihugu cya Nigeria baratangiye ibiganiro hagenda hazamo twabiranega duto na duto ariko tujyanye no kuvuga ngo bamwe bari batekereje kumwongera amasezerano bamwereka ibyo bamuha nawe aravuga ngo kuki babinyeretse hagenda hazamo utwo tuntu ariko muri uku kwezi kwa 12 icyo federation na ministeri bakoze bo noneho baravuze ngo urifuza iki tukiguhe ubwo bavugaga ku myaka yasinya akongera ndetse wenda n'umushahara azajya ahembwa ndetse n'izindi allowance agomba guhabwa harimo inzu n'imodoka n'izo za essence pe barumvikana ku makuru tuvana muri Ferwafa barahuza kuko amakuru avuga ko yahabwaga ibihumbi 12 by'idolari akiza arashaka ko bamwongeraho ibihumbi 5 bikaba 17 rwose Ferwafa irabyemera bimuhereza n'imyaka gusinya barabyumvikana ariko za clause zizamo zindi nizo zateje ibibazo kuvuga ngo nzaba mbayeho nzakora iki kuko federation aravuga ngo ubwo tukongera umushahara nawe akazi kawe kagomba kwiyongera ntabwo turakongera umushahara akazi kagabanuke ahubwo umutoza bagashaka ko bamwongera umushahara ariko akazi ke kakagabanuka akavuga ngo nzaje ntoza ikipe y'igihugu nkuru yonyine ubwo ni mu mashanwa ya AFCON qualifiers igikombe cya Afrika ndetse n'igikombe cy'isi akavuga ngo bijyanye na cani ntabwo nzayitoza none ngo kubera ko nzizanira abatoza banyungiriza yari yamaze kubona ko Jimmy Mulisa na Rwasamanzi kubera karakano ko kutakuhuza bigoranye kavuga ngo nzishyira abatoza banyungirije igihe ntari bajye babikora batoze imikino ya CHAN akaba ari umutozo mu visiteri we akajyaza noneho yabameze nk'umukonsultant niko yashaka kwifata kuri CHAN yatanganye avuga ngo ngiye nabasabye ko mwagabanya umubare w'abanyamahanga muri champion murabyangwa byuka bitegeka avuga ngo ntabwo ari igitekerezo kiza kongera umubare w'abanyamahanga ngo yagiye kiza akavuga ngo n'ubwenge buke kavuga ngo nubundi abakinnyi ntabwo bakina abo bakina imbere mu gihugu iwanyu ntabwo bakina kubera umubare w'abanyamahanga niyo mpamvu rero iyo CHAN mu yindinde izagitozwa n'umutoza wungirije ariko akanavuga ngo n'imikino y'ishuti nk'ibyo bya Botswana na za Madagascar izagitozwa nabwo n'umutoza wungirije bakavuga bati se ku mikino y'ishuti bitegura match ziri imbere uzajya wabonye abakinnyi gute wakavuga ngo rero abakinnyi banjye groupe yanjye maze kuyimenyera maze kuyimetereza nta kibazo nabo tuzongeramo ni bakeya cyo gihe Ferwafa iravuga se uyu muntu ko tubonaho ubwo imirimo iri kugabanuka ariko akantu kabyisha kayishema kuvuga ngo noneho ngi nzajya ntoza ariko ntaba mu Rwanda nzajya nibene mu Budage ndi kumwe n'umuryango nze wenda mbere y'ibyumweru 2 ndebe groupe uko imeze tujye gukina imikino none nsubire mu Budage aho harimo imbogamizi ebyiri kuvuga ngo mu mafaranga mu mpemba mugomba no gushyira mu matike y'indege azajya ntegera nanegera nsubirayo mu gihe imikino irangiye izo muvoma de va-et-vient zikagorana cyane iyo umuntu udashaka akazi ariko ntabwo akanye ko atagashaka ahubwo akakurushya kugira ngo uze kumubwira ko mutagikomeza reka mvuga ko nta gitangazo kimurimo hari igihe nanga kuvuga umuntu ariho ariko ngiye kuzabereka nawe betse ko nabonye biba byiza iyo umuntu ageze soro ntamuvuga neza gusa giye mu bintu bya mbere ntigize nishimira by'uno mutoza ni ikitwa comporte maze n'abakinnyi kuko bigeze ahantu ikipe y'igihugu yamaze kuba iya bamwe nako bamwe barayiciwemo hari liste ndende ba Muhajiri ba Sahabo ba Yoke bamaze kuba benshi cyane bamaze kuba benshi nahoze ndeba mukansanga mu mikino 14 yatoje Amavubi yakoresha abakinnyi 41 ni benshi cyane abo ni abakinnyi binjiye mu kibuga babanjemo ndetse bakanasimbura urebye mu mibare urabona ko Jiha Ombolenga niwe ufite imikino myinshi uko Ombolenga afite imikino 11 kongeyeho n'imikino ya CHAN n'imikino ya CHAN n'umukino wa CHAN yakinnye ahagaze nko ku mikino 12 gutyo so mu by'ukuri rero navuga ko nge ntabwo nakunze imyitwarire ikindi Kigali basigaye koresha imvugo cyekene mu itangazamakuru ngo yaratangazaga cyane ku buryo bonaga bimeze nka rwa rutugu rwasumbye ijosi yageze aruta Ferwafa bavuga ngo icyo Ferwafa yifuzaga nuko nibisanzwe amakuru bayaganiriye imbere muri Ferwafa tugitwebwe badutangarize ibyo bahisemo niba bahisemo kudutangariza ko umutoza ajya kongera amasezerano babitubwire ariko hari uburyo bagomba kubitubwiramo uburyo bwa communication busanzwe umutoza we agashaka kubitangaza ahubwo mu buryo kusa naho harimo agasuzuguro no kwihenura mbese bivuze ngo ntabwo habe kubahana hagati na federation namukarabye umunsi avuga ku banyamahanga na shampiyona nkaho shampiyona ari akarima ke kuko nese ntagiye nese yaba yarashyizeho bwa butegeko amategeko ye bikarangira agiye abantu bagendera kuki ahantu yashatse gutegeka nacyo abantu bagomba kugenderaho ubundi mu by'ukuri ari ikintu cyitwa systeme ibihari yakurikizwa n'uvuye muri Espagne mu Faransa mu Budage mu Bwongereza kwa ko systeme ihari ariko niba umuntu azagashaka kugira ngo ashyireho ibye nuko nta systeme ahari ubwo nashaka kugira ngo ministeri na Ferwafa hakagombye kuba hariho umurongo mugari umutoza akaza ajya muri ya mirongo wenda ahubwo akaba agafatamo umwe muri uwo murongo akaba ari we agira gute afata aho icyerekezo kuko ntabwo umuntu azanga usanga ibintu byose bihari bimaze imyaka n'imyaka byubakwa n'abihari koko ngo abisenye reka turebe 25
igomba gukora kuko ntabwo ubuzima bw'Amavubi buhagarikiye kuri Frank Spitira kuko muri 2025 u Rwanda rurakomeza by'umwihariko nubwo nabonye amakuru ko Ferwafa itaremezana ibikiri mu biganiro na CAF ku gihe cyo imikino izabera ihari mu kwezi kwa 3 ariko harimo imikino ibiri harimo Nigeria Kigali hakabamo na Lesotho ibe harakorwa iki kugira ngo imikino itegurwe neza kuko umwanya wa mbere nubwo tikuvuga ngo dushobora kuba kutawutindaho ariko uyu mwanya umuntu yawutindaho so hakorwa ikiro kugira ngo mwanya tukomeze kubutinamo nibura no kwezi kwa 3 navuga ngo ari mu kwezi kumwe ko kugira ngo wenda federation bamaze kubona umutoza kuko ukwezi kwa 2 ko kurarangiye harajyamo ukwezi kwa 1 kurarangiye haritajya mu kwezi kwa 2 imikino mu kwezi kwa 3 byibuze byaba byiza hagati mu kwezi kwa 2 kipe y'igihugu yamaze kubona umutoza kugira ngo aze wenda atangira ribe n'abakinyi yazakoresha mu kwezi kwa 3 icyakorwa cya mbere rero kugira ngo ikipe y'igihugu Rwanda maintain uyu mwanya wa mbere ifite kugeza ubu no gushaka umutoza so abana amatariki abiri ya mbere ashobora guhinduka biravuga ko ishobora kuba 21 na 27 no gushaka umutoza icyo umutoza azabaje gukora kubera ko azaba ari umutoza mushya azabaje kureba groupe ihari ayikurikirana amenye ngo buri mukinnyi gukina gute uhari n'uyu udari n'uyu nk'ubu ngubu bamangwende bagize imvune ibyo ngibyo turabizi ariko umutoza nta baramenye ko ntaraba appointed amenye ngo nyira abakinnyi afite nabahe n'abari kwitwara neza nabahe cyane cyane bana bakina hanze y'igihugu cyangwa se bakina ku mugabane w'Uburayi ariko nabi imbere mu gihugu umunyarwanda se ibyimbe kuri ya mikino ibiri bayishakiye umunyarwanda ikipe ibyimbira mikino ibiri biragoye ko byarabaye kasaba yimukubita ijyana muri Libya kandi aranganya aragaruka reka mvuge ku rwego Amavubi yaramaze kugeraho kuri Frank twavuga ngo yagize amanota 8 urwego bamaze kugeraho urwego abakinnyi bariho n'abakinnyi bari gukina ikipe y'igihugu ndavuga ba Jihad na ba Mutsinzi Ange kuva hari ugahita uhereza umunyarwanda ndumva bitari kumacinga neza ntabwo bihura ahubwo wenda ushaka gushaka n'umutoza w'umu interim singo buryo interim abari umunyarwanda ushaka no kuzana umutoza ufite iyo 7 ari interim ukwezi kumwe mbo atari uko kwezi kumwe buriya interim ushaka kuma n'amezi 6 ukamubwira ngo reka tukugerageze kuva mu kwezi kwa 3 kugera mu kwa 6 cyangwa se mu kwa 9 turebe wabona bidahura ukamuvana ukazana undi ariko iyo ubonye bihura ava muri iyo interim none ukamugira head coach cyangwa se ukamugira umutoza permanent coach cyangwa se head coach aho ngo biba byoroshye nuvuga ngo hari option ebyiri gushaka wenda utoza iyi mikino ariko si ngombwa umunyarwanda wareba n'abandi batoza bafite amazina manini babyimbiye imikino iyi ngiyi cyangwa se ukitonda ukazana umutoza uhoraho ariko bagomba kwihutira kuzana umutoza kugira ngo bazitegure imikino bazabashe kureba uko bitwara neza imbere ikipe y'igihugu Nigeria ndetse n'ikipe y'igihugu Lesotho izo nizo gahunda z'Amavubi 2025 ziganjemo gushaka igikombe cy'isi kizabera muri Mexique Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Canada kuko muri uyu mwaka igikombe cya Afurika abandi bazaba bari kugikina muri Maroc abandi bakina cyane ubwo natwe tuzatora abafana tureba ariko hagomba kuba umwanya mwiza wo kwitegura reka mvuge ko APR yo imyiteguro igeze kure yewe birasa nkaho ubanza tubuze kurokera ku bakinnyi babiri abasore babiri harimo Kim ndetse na Denis Omedi birashoboka ko tuza kubaho tugarukira Iber APR twaribonye muri Fazare twabonye wenda ibyagiye bibura twabonye nk'imikino yagiye inanirwamo umukino wa Etincelle umukino wa Rutsiro umukino wa Gorira ku munsi w'ejo chairman w'ikipe yatangije imyitozo navuga ngo ya phase reto ariko haracyarimo amakuru amwe namwe nuza kureba muri no mashusho ukomeze urebe mushito ntaho hari genda nyuzemo ndatangira nsubira inyuma nimureba neza ubundi abagari hafi kuburi abantu badakina ababuri ya bench ngo n'abambere baserebura igitego neza so ni Chapel muri phase reto muri phase reto ishusho biroroshye kuko ikipe ya APR yamaze kumenya intege nke za burya intege nke za APR bazimenye muri seze shize kuko bararebye babona ntabwo batsinze ibitego byinshi ku bwa Froge baravuga ngo reka dukore kuramforosa mu ikipe tuzemo abakinnyi bo ku mpande bazajya bakora ibitego ariko bazanaga Muzungu na Tuyisengere Sene ariko bagitangira champion nabwo babona ko batari ku rwego bazana Chidibere na Odibo kugira ngo bahindure za mpande nari nkubwiye nabwo basanga ntabwo bari ku rwego kugira ngo bakoreke intege zabo bazano ziri basimbuje Chidibere na n'uyu Nobodo Chidibere na Odibo bazanye Kiwanukana na Denis Omedi nuvuga ngo barabizi ko ahantu barwaye cyane ni mu bijyanye no gutsinda ibitego biva he biva muri izo mpande wenda mediane ntabwo ari mbi biva muri izo mpande bagasereva muri attaque bakabasha gutsinda ibitego niyo mpamvu nabo bamaze kuzana aba bagande babiri ntabwo tuzi ko bakina tugiye kureba bakina tureko wenda hari icyo bazakosora ariko ishusho yabo nyamukuru turayirebera ku kijyanye n'imitoreze kuko n'imitoreze yaragoranye cyane kuko si buri gihe umukinnyi tuza blame zo zajya ku mukinnyi kuko niba bimunaniye Nobodo n'abagande bikabananira icyo gihe ntabwo zavuga ko ari ikibazo cy'abakinnyi wareba no mu mitoreze na management y'equipe mu myitozo nabonye ko ameze neza yo rutazamu abo Mamadou Victor Mbawoma ashobora kuba yameze neza Mamadou se ko ntakina aba bahungu babiri baza kugirirwa icyizere kiye muri phase retour
Ntekereza ko yakongera akabaha amahirwe kuko yabashyize ku ruhande cyane yaba Mamadou ndetse na Victor Mbawoma, nyamara aribo bataka ikipe ya APR yakagendeyeho, ni nabo bonyine baharuretse kuba bahengeka Tuyisenge Arsene. Nawe ntabwo ari mubi, ariko dukurikije imbaraga bashaka gukoresha, dukurikije uko phase retour bimeze, urabizi ko abari sprint ya nyuma bisaba gushyiramo imbaraga zikomeye cyane, habakina n'abakinnyi bakuru cyane mu mutwe. Yakongeraga amahirwe Mamadou byakanga akayaha Victor Mbawoma Chukwemeka, kuko sinzi niba Mbawoma bayi mubi iyi sezo, kuko yari top scorer sezishize ibitego 15. Wakongera kwa amahirwe ukareba ko wenda hari ibitego n'10 yakora cyangwa se n'8 byagufasha kwegukana igikombe cya shampiyona, ukavuga ngo nzanya abakinnyi bakina ku mpande wenda bazatanga imipira myinshi muri attack, reka none nkiremo wa mwataka uzi gutsinda bya bitego kubera ko yabonye imipira myinshi cyangwa se za tapin. Ariko n'umutoza biravugwa ko nawe hari briefing ari guhabwa, baramubwira bati ntabwo byari byiza mu rangiza shampiyona, umaze kumenyera, reka turebe mu gikombe cy'ubutwari kuza kwitwara, aho niho tuzamenya niba tuzagukomezanya, kuko aramutse akomeje kwitwara nabi gutya cyangwa se gutsindwa uko ari gutsindwa, bamubwiye ko n'ibyemezo bikarishye byafatwa kugira ngo bahindure n'umutoza. Barabitekereza cyane y'amasezerano bakayatatura. Bayatatura. Ega iyo bakubwiye ngo amatsinda twakozanye ntiwagiyemo, aho turakureka, umaze gutsindwa wenda imikino 3 muri shampiyona, aho turakuretse, ibikombe byose umaze kwitabira nta kimwe watwaye, haba ari ingingo za kurengera, ibikombe byose yagiyemo nta kimwe watwaye, byaba bigaragara ko na shampiyona bishoboka cyane ko atayitwara, amasezerano bayasesa. Hari umutoza wavuze ko iyo uyobora urutonde rwa shampiyona ngo bigoye kumenya uburyo wakwitegura, kuko ubundi witegura ukoresheje urebye imbaraga z'ukuri imbere. Iyo uri imbere rero uri ku mwanya wa mbere ntabwo wamenya uko witegura, ariko birumvikana mu Rwanda biroroshye ko hanareba uburyo APR iri kwitegura. Rayon Sport ubwo tuvuye mu Ishyorongi tujya mu Nzove, ku munsi w'ejo basubukuye imyitozo yabo nabo, ariko basukura uko abantu batabitekerezaga na test. Test ntabwo ari bisona neza cyane mu matwi y'abafana. Noneho nubwo numvisha wenda bamwe mu bantu bo muri ire bavuga ngo hari abakinnyi twagiye tubona, ngo hari abakinnyi twagiye tubona ngo biciye mu buryo bwa test ngo kandi bakatworohera. Ntabwo nyina akagendeye kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo wenda ngo David Kasirye ngo twamubonye muri test, Sarupongo muri test, none se wakomeza ukabaho gutyo. Noneho cyane muri phase retour wagashyizemo umukinnyi uza gutanga challenge. Sinegereza rero ko umukinnyi uza gutanga challenge yegushaka kumutombora ukamugwaho, ariko ngo ni nko gutera igiceri, ahubwo bakazanya umukinnyi navuga ngo wamaze kugaragaza akaje kugufasha, ariko gukoresha test ukamureba niba bishoboka. Nk'ubu rwose umutoza ntabwo wavuga ngo yarabyishimiye, kuko no mu myitozo y'ejo ntabwo yabakoresheje cyane. We yakishimiye ko yagutungira agatoki umwataka, avuga ngo uyu mwataka ndamuzi mu Bugande, mubare we muzana n'ibyanga nge muzabimbaza. So amakuru yo mu Nzove bizera muri test, nkuko hari abantu bizera mu marozi, bavuga ko uko byagenda kose bitari byo iby'amarozi byo bitari byo, bo bizera ko ngo bagiye bagira abakinnyi bazaga muri test kandi bigakunda. Onana, Sarupongo, yewe na Bagayoko bafite ubu ngubu, na uri mwengo yari muri test, na Kasirye yari muri test. Icyo ni kimwe. Icya kabiri bati berega nta nubwo babahenze, kuko umuntu wizanye muri test ntiwamutegeye ntaki, araza ushobora no kujya kumubwira ati tuko dufite 500 uzabifata, aho ati ntacyo reka ngusinyira amezi 6 mbifate, ariko nyuma yaho nibikunda tuzakora kontara nzima. Bavuga ati aho hantu tudutoraguye iki, icyo ni kimwe. Ariko bakavuga ko ibiri kuba byose bizagira kwa gatanu hahitagwa indege, ize ntoya ari ugushyira umukono ku masezerano. Ibyo nibyo yakabaye ubundi. Ariko Rayon Sport imeze nk'iri gutata chance cyangwa se iri guca inzira zose, ivuga ngo reka duce inzira. Bari kuvuga ko ari ngo uri gukinga bangahe, ni nacyo kibigaragaza, kuko yaba agafaranga gahari ntabwo bagakoresha uburyo bwa test pe, kuko uburyo bwa test ndabyuka ko twagiye mu minsi mikuru batubwira ko bashaka 40,000 y'amadolari cyangwa 60 gutyo, banza bitarakunze. Ikintu kiri gutuma bidakunda, urebye ibiganiro bamaze iminsi bakorana n'abakinnyi igihe bimaze, tumaze iminsi uvuga ngo baba ba Fahad Bayo, tuvuga ba Sekajuko, abo Bagande, iyo haza ko ari amafaranga bahita babahereza, ntekereza ko byari kuba byarangiye. Uvuga ngo niyo mpamvu bakozeresha inzira ya test, uvuga ngo reka tureko twagira Imana tukabona umwataka wicaye muri test, ariko ni nko gutera igiceri. Tutamubonye nibwo wenda tuzavuga ngo reka twikoremo tureko twazana no babataka. Umutoza yanifuje anaze cyane nka bano Bagande, kuko arabazi atoza muri Vipers ariko yabashyiramo, ariko abo ngaba ba test rwose nge mvugisha ukuri ushaka kumubona muzima muri test, ariko ntago ari buri gihe wakoresha test pe. Kandi numvishe bamwe bavuga ngo Rayon Sport ngo ntihagera ku rwego rwo kuba yava gukoresha test, ahubwo urwego yakaba yararurenze n'ibishaka igikombe cya shampiyona, yakaba yarenga nyine kajya no kuvuga ngo nzanye umukinnyi ko namubonye kina naramubonye aje kudufasha. Gusa buriya genizera ko imyemerere mbonanye umuntu ayemera
ndamubwira nti twara ibyawe ubyemeremo n'ibiguhire biguhire ntiyabizera muri tese amahirwe masa ku cyumweru ku isaha ya saa tatu kuri The Field of Dreams mu karere ka Bugesera hazaba hakinwa isiganwa rya Youth Racing Cup riri gukinwa ku nshuro yabo ya gatatu. Ubu noneho hategerejwe ko haza kwinjiramo abana bashya bari munsi y'imyaka 11 kuko abarimo benshi barazamutse. Ikindi kiza ni uko imfura z'iri siganwa bamaze benshi kwinjira mu bakuru, aho nko mu minsi yashize muri Hero Cycling Cup yabaye muri Ken, aho rero Nshutiraguma Kevin yaje ku mwanya wa mbere mu hagati y'imyaka 23. Isiganwa rero ryaza kubera kuri The Field of Dreams, n'ubundi ni muri bya byiciro bitanu kuva kuri 11, 13, 15, 17 ndetse na 19.